Afrika ifite demokarasi ayo matora yaziriki kubera iki abanyafrika bumva yuko badashobora gukora ikintu muravuga ngo sabana hari igihe bavuga ngo singo baratubeshya ngo turabana none se niba utari umwana kuri iki ndaguhamagara umuntu ngo aza kurebera mu rugo iwawe ufite ikintu ushaka gukora mu rugo iwawe ko amatora se n'intambara ukajya guhamagara abantu ngo baze barebe we ntiwabyikorera wenyine Afrika niyo ifite amadini menshi amadini atarayayo niba umunyafrika yumva ko hano atari iwabo n'umugenzi ujya mu ijuru Afrika ntakeneye aho ari ntakeneye kuhatunganya kuko ahari akanya gatoya aho azaba ubuzima bwe bwose ni mu ijuru agaciro ugaha aho uzajya nyuma y'ubu buzima noneho ikibabaza nuko ababikubwira baratunganya iwabo ahubwo bafate n'ibyawe bajye kubitunganyisha iwabo bagira ubuzima bwiza aho bari ariko wowe bakwereka yuko reka kwirwita umwanya ahangaha uri umushyitsi. Nongeye kubashimira abakunzi ba Ukwezi TV abantu mwese mutwereka ko mudukurikiye kandi mukunda ibiganiro bitandukanye tubagezaho uyu munsi turi kumwe na Dr. Rusabagirishya nagaruka mbere tuganiriye tuzi ko hari benshi mukunda ibiganiro bye uyu munsi mbere yo kwenda tujya mu bintu byinshi Dr. nagira ngo turebe nka situation yo muri Chad Perezida Idriss Déby no aherutse kuraswa aricwa ntabwo nshaka tubirebera mu ndorerwamo y'igihugu nka Chad tukabirebera mu ndorerwamo y'igihugu kiri muri Afrika wenda tukaza kurana n'ahandi ingero nk'izo zabaye byabaye yaramaze gutsindira kuyobora Chad manda ya gatandatu nyuma y'imyaka 30 yaramaze ayobora Chad ubwabyo haba ku butegetsi bwe tukaza kurigera nawe no kwiherezo ryabwo bivuze iki kuri Afrika yari umuyobozi umeze gute ku mu ruhando rwa Afrika. Ibya Chad ntabwo twabirabira ku gihugu cya Chad. Chad ni colonie française iri muri France Afrique. La politique de papa France Afrique ni ibihugu 14 biyoborwa mu by'ukuri n'u France. Perezida n'uwo bamushyiraho akaba n'abamukuraho. Ariko urebye en général ntajya arenza une génération ni 30 ans. Idriss Déby yaramaze imyaka 30 yarabaye marshal uriya ni France imukuyeho ntabwo ari abacadi bamukuyeho kuko uri nawe yamushyizeho muri buka Idriss Déby afata igihugu afata Chad ni igihugu cya kane mu bunini muri Afrika yagifashe mu minsi 10 yonyine yirukana Isenabure nawe yarashyizwe n'Abafaransa birukana Ukuniwe Day kuko aratangiye Ukuniwe Day iratangiye kugira relation na Gaddafi bapfa bandi dawuzu uriya rero ibintu bya Chad ntibimwirwe mu bitindaho cyane ni ibintu bisanzwe ni ibintu mukwiye kurebera no kuri Centre Afrique birukana Bokasawaza na Dako ni ibintu bizwi cyane mutakwirwa munatindaho ni France Afrique c'est la politique de papa France Afrique. Ivuze ibintu nk'ibyo ngo ni Abafaransa bamukuyeho hano ndabibaza se ko inkuru nasomye cyegeranye numvise ivuga ko Marshal Idriss Déby yaguye ku rugamba yishwe n'abarwanyi b'abanya-Chad Ubufaransa buri he ko nta musirikare mu Faransa wari uhari ko nta babungabungaga amahoro bahari byagenze gute Ubufaransa burijemo gute? Ibyo ni imwe nababwiye kuva kera urebye stratégie z'abakolonisateur umunyafrika bamuremye uko bashaka harimo bajya bavuga no mu makomanteri bavuga ati se umuntu arashukwa nk'umwana hari icyo bita infantiliser kugira umuntu umwana peu importe son âge abakolonisateur bagize abantu abana ntibigutangaze rero uri wamukuyeho ni umwirabura ariko ari umufaransa atari we none se Blaise Compaoré yica Sankara wibwira ko ari Blaise Compaoré bamurashe Sankara c'est inime qui a tiré ariko ni Mitterrand abantu bose barabizi nawe yari yabivuze Mitterrand wifashishije ikiganza cya Compaoré. Yes yifashishije ikiganza cya Compaoré na Félix Houphouët-Boigny kuko ni wari papa de France Afrique muri Afrika Houphouët-Boigny n'abana bafukari ibyo ngibyo rwose abantu bose barabizi. Uriya rero Sankara amaze gupfa
mbere yuko Sankara apfa gatoya Mitterrand yize gusoma discours haravuga ati iyo wumvise amagambo ya Sankara uraba udasinziriye ati Sogene ati iyo wumvise discours ze uraba udasinziriye ati byagenda gute hagize abandi baperezida bo muri Afurika bamwigana noneho mu kwikoraho asoma discours ya Disaya Munoyiwa asaba ibindi bihugu kutishyura amadeni bafitiye imperialiste yayisomye discours le 29 juillet muri 1947 le 15 octobre baramwica nyuma ya discours donc presque 3 mois none se hari umufaransa waje muri Burkina Faso kwica Sankara washaka umufaransa aze muri Chad kwica Marshal kubera iki hari abandi bafaransa birabura nimwe nakubwiye ko abanyafrika atari bo Abafaransa birabura bashobora kuhita yibaza ngo ese Idriss Déby kugira ngo bamukureho yari umuyobozi wari usigaye wenda adashyira imbere inyungu z'abafaransa yaratangiye kukritika nawe plutôt France CFA rya faranga ry'abantu ariko France CFA ni iki dusobanure neza France CFA unatubwire igihombo ibihugu biri muri France Afrique biyifiteho ariko n'inyungu Ubufaransa buyifiteho ibyo bintu narabivuze cyane nari nzi ko abantu numvaga nibaza ko abantu bose babizi wasobanura gute igihugu ko gifite autonomie kitagira ifaranga France CFA ikorwa n'Ubufaransa ikorerwa Chamalières muri France nibo bayikora nababwiye kugira ngo bakore umuntu agukorera amafaranga burishyura 25% yayo noneho sayo gusa France CFA ugomba gusigayo 50% réserve légale muri Banque Centrale de la France ntabwo ari muri Banque de l'Union Européenne Banque Centrale de la France igomba gusigarana 50% y'amafaranga yakoreye biriya bihugu 14 enfin ni 15 bishyizemo na Irede ko abaye 75 abaye 75 igihugu kikaza 25 noneho ayo 25 probablement urumve ko nta kwira nta certificat igihugu cya gihugu gisubira gusaba ideni muri France kigasaba ideni mu yacyo kandi kikagishyura avec intérêt yego ntigifite uburenganzira bwo kujya gusaba ahandi noneho passer France muri ya dépôt iya déposa mu institution financière akungukira France inyungu y'umutse ntabwo iza muri biriya bihugu ijya muri France Afrique ntimushobora kubyumva biteye agahinda hanyuma rero uvuze ko yaratangiye nyine gukritika ariko umuntu yakwibaza ati se kuki abafaransa bakuraho Idriss Déby hanyuma bagashyiraho umuhungu we kugeza ubu ngubu umuhungu we nahoze nkurikira mu bwoko bwa nyakwigendera Idriss Déby n'ubundi niwe wayoboraga igihugu asanga harimo babyara n'uriya mutwe w'inyeshyamba bavuga ko ariho wamwitanye n'ubundi urimo abantu muri famiye ze za hafi babyara be abishywa n'abandi ubona ko ari mu muryango n'undi wa Idriss Déby ariko kandi mu bo hafi wari ukuriye ingabo zarindaga perezida Idriss Déby ubu ngubu niwe uyoboye iriya conseil y'abasirikare ari kuyobora igihugu muri make ubu niwe uyoboye Chad none se ko nawe yari umuntu uri hafi ya se ndetse yakoraga wenda cyangwa se agiye no gukomeza gukora mu nyungu za se abafaransa byabamarira iki gukuraho Idriss Déby bagashyiraho umuhungu we abafaransa ntabwo ari ibintu baba bakoze uyu munsi cyangwa bakoze umwaka umwe buri umuntu bashyiraho baba bamuprepaye kuva agitangira kwiga university rimwe na rimwe agitangira kwiga na primaire nka Libongo bamutangiye akiri akana bakamuprepara bakamugira uwabo buriya asa nkaho atakiri umuhungu wa Idriss Déby noneho ibintu bitari je dirais bitari officiel cyane Idriss Déby yarongoye umukobwa
uriya mu perezida wahoze muri Sudan du Nord Al Bashir. Uriya mu perezida wo muri Sudan du Nord ntabwo yigeze agira amarasiyo meza n'umunsi n'umwe na l'Occident. Idrissa Déby nawe deja yatangiye kugira agatache noir kuri Occident, kuko uribuka ko yigeze kubakwa uruganda bakeka ko ari urw'amarume nucléaire, bararubombarida ari farumasi, abanyamerika bararusenya, abanyamerika n'abafaransa sont des alliés nuko batandukanye. None kuva kiriya gihe no batangiye gutegura umuntu uzakuraho Idrissa Déby lentement. Peut-être c'est son fils, kuko ntabwo agiyeho niba atari bamushyizeho ntibigutangaze, ntabwo yamara icyumweru. Umuntu akahita yibaza ati se babiteguye umuhungu wese ubwo abifitemo uruhare, cyangwa se ntabwo umuhungu bamwangishije se? Ese arabizi yuko ise yishwe n'Ubufaransa? Ndagira ngo ubwo tubanze tumenye ese ibikorerwa Afurika cyangwa ibihugu bya Afurika, abanyafurika twe tubikorerwa tuba twabimenye. Nk'umuhungu wa Idrissa Déby arabizi ko ise yakuweho n'Abafaransa kandi nawe akaba agiye gukora mu nyungu z'Abafaransa. Ariko burya nta kintu cyoroshye nko kwica umuntu mu mutwe. Umuntu baramuhindura akaba igikoresho bakoresha uko bashaka, akaba nk'imashini. Uriye ibyo akora byose ntabwo ari we, arumva akora ibintu bizima. Baramwumvisha yuko igihugu cye cyari kigiye kubacika, ati aho kugira ngo kibacike, aho kuko papa wawe akamwereka ibintu byinshi bakumva ahubwo agiye gusova situation. Blaise Compaoré yari inshuti ya Sankara cyane, yajyaga agenda bakajyama no ku gitanda kimwe, bariganye mu mashuri yose. Yamwitaga son frère adoptif, na famille ye yari umuntu w'inshuti cyane, baca kuri uwo nyine akaba ari we bakuteza kuca kuri uriya muhungu wa Idrissa Déby. Nta gitangaje kirimo. Nuriya nari bongo ajya gupfa, ntabwo we yarazi kuba prepare uriya muhungu we, yashatse kutamuha heritage nk'uko bigomba, ariko Ubufaransa bubijyamo byose bubiha uriya muhungu. Umva ahita yumva yuko ari ababyeyi be ba mbere. Nuriya asangaga France ari papa we gusumba son papa biologique. Ibi bintu ubyumvise ushobora guhita wibaza uti ibihugu bya Afurika tuvuga ko bifite demokarasi, ubutegetsi bwabyo bushyirwaho n'abaturage bakitorera, tukabona amatora yabaye. Igisobanuro cya demokarasi bakatubwira ko ari ubutegetsi bushyirwaho n'abaturage bugakorera abaturage kandi bushobora no kubonwa n'abaturage, bukora mu nyungu z'abaturage. Hanyuma ukibaza ngo ese muri Afurika demokarasi ntabwo ihari? Icyo ni cyagikwiye no kuba ikibazo, ko ni ibintu bigaragara. Buriya umuntu akubeshya ikintu, icyo nabwiye ko umuntu yononekana umutwe, akubeshya ikintu kandi ukibona kandi ukaguma ukemera ko ari ukuri. Ni gute wavuga ubutegetsi? Ubwo turi kuri ibyo bihugu bya France Afrique, ni ibihugu nasuye mu byinshi. Ni gute bavuga ngo igihugu ngo leta irakorera abaturage, ngo bari muri demokarasi, ugasanga abaturage bose barakennye mu gihugu gikize, nta n'umwe ukize, kandi baba babibona ko ubutunzi bw'igihugu abaturage barabona. Niba amakamyo ariko arapakira imbaho bangi, amakamyo azitwara babona ibiti, amavurimi y'ibiti bajyanye kuri polo ya Douala bababona. Niba amakamyo, niba peteroli ariko baracukura peteroli muri Gabon, abagabone babibona. Barabizi ko igihugu cyabo gikize, ariko barakennye. None se avuga ngo ubutegetsi burakorera abaturage gute? Nabarabwiye ko nta demokarasi iriho muri Afurika, nta ihari. Ngo abaturage ngo ayo matora uvuga, ninde wakubwiye ko abaturage baba batoye? Ariko tubona polls, tukabona udusanduku tw'amatora, bakabarura amajwi, abanyamahanga bahari akenshi bari indorerezi. Bari abanyamahanga baza gukora iki?
bavuga kandi ndore zireba process y'amatora uko igenda. Bari bumva hari namwe bavuga ati amatora yagenze nabi. Si opposition ibivuga gusa. Babaje gukora iki? Bo abafite ibindi bagenza kuneka kureba iby'iwabo kuko ni iby'iwabo ntabwo ari iby'abanyafurika. Igihugu cyabo baza ku nyungu zabo kureba guhagararira inyungu zabo bari y'ukuntu bakora ko nakazi kabo nibo bagomba guha raporo amareta y'iwabo. Ni ibihugu byabo na amareta y'iwabo akorera hano. Ariko demokrasi sinzi igituma mu kibyemera ko Afrika ifite demokrasi. Afrika ifite demokrasi ayo matora yaziriki kubera iki abanyafrika bumva yuko badashobora gukora ikintu. Muravuga ngo sabana hari igihe bavuga ngo se ngo baratubeshya ngo turabana. None se ni utari umwana kubera iki ndaguhamagara umuntu baza kurebera mu rugo iwawe. Ufite ikintu ushaka gukora mu rugo iwawe ko amatora se n'intambara. Ukajya guhamagara abantu ngo baze barebe. We ntiwabyikorera wenyine. Nzi mvuga ko Afrika ari infantilize ko mutabyemera. Ndavuga ko Afrika ari abana ntimubyemere. Reka turebe ko icyo ngicyo kijyanye n'abaperezida ba Afrika abakoze ibyaha by'intambara n'ibindi byibasiye ko muntu dusanga baburanishwa lahe mu gihugu cy'Ubuholandi. Ngira ngo umushinjacyaha mukuru wa rukiko n'umunyafrika. Umuntu akibaza se kuki tubona ruriya rukiko ruza rugahindukira urukiko umushinjacyaha w'umunyafrika uyu urukiko ruri mu Buholandi tutarabona Amerika ibazwa nk'umuperezida Amerika yitaba ngo ajye kubazwa wenda ibyo yakoze muri Iraq tutarabona wenda undi muntu wese muri Oxida ajya kubazwa ibyaha yakoze tukabona ruri mu Buholandi ruburanisha abanyafrika umushinjacyaha n'umunyafrika. Icyo kintu gisobanuye iki? Nibyo nimwe nakubwiye none se ndavuga ko umunyafrika uriye avuka muri Afrika arirabura ngo ndavuga ko umunyafrika uvuka muri Afrika umwirabura nubwo wenda tuzi ko nta gihugu tuzi yakuza akorera. Umunyafrika ce n'est pas dit ko ari umwirabura muri Afrika. Narabwiye ko baremye abazungu baremye umunyafrika utari umunyafrika. L'Afrique sans Afrique. Afrika bo iturwe n'abantu batari abanyafrika c'est ça. Birabure ko atari abanyafrika. Bene bari abantu simbita abanyafrika. Muri bamwita umunyafrika uhereye he. Umunyafrika ntiyakwemera kujya gutegeka ruya rukiko. Ntiyagukundira. Ese ubona nko kuba baruhaye nyine uwo wise n'umuntu baba prepaye. Umuntu wabo baba prepaye bamuzi. Ntabwo baruha uwo ari wese. Ubundi Afrika ni mwe njya nkubwira ibaye igize neza nka biriya byose yabyanga. Ntacyo birasi bya Afrika. Afrika yagira ibyayo biriya ntabwo biteye isoni kubona Afrika igomba gufatirwa ingamba n'abandi bantu. Hanyuma bavuga ngo ndavuga ngo abanyafrika barabeshywa ngo nkaho ari abana ngo kweshywa cyo si ikibazo. N'abana nyine kuba umwana kugira imyaka mike. Hariho maturité morale ya physique na morale ntayo bafite iyo ngiyo. Hari akantu mu Kinyarwanda bita igwingiza myumvire. Voilà, ni correct. Niryo ritumaze twarivamo gute mu kwimenya. Icyo cyambere njya mbabwira ifo kwimenya. Nta kindi kintu cyabigukuramo ifo kubimenya. Ntabyo bazi nicyo kibazo. Kubimenya byatuma kuko ntabwo wamenya ngo bisporte kubigumana. Yigize imana twese byatubayeho sibyo nanjye nabaye mu bazungu nabanye nabo nkumva ndifite complexe yo kumwirabura ariko uko bamenya kubibona uko wiga biology ukasanga abantu turi kimwe mu byukuri ntacyo bakurusha murigana ntibakurusha ukahita ubona systeme bakoresheje yakubwingije ibimenye kubivamo biroroshye cyane nawe ubwawe ubimenye kubivamo biroroshye cyane ariko ikibazo ni ukubimenya nk'ibi tuvuga ari n'umuntu ukumva kumva uri umusaza ahubwo ubimenya hari iki kingana iki navuga ngo wari umaze kuba hompi ku rwego rungana gute nari ndangije kwiga
nari ndangije gukora maîtrise muri Sciences Po. hari aho bihuriye wenda n'ibyo wigaga kugira ngo ibyo wize wenda bitume ukora analyse uze kugereranya kuko ngira ngo hari icyo gihe wigaga wabanje muri 3 nabanje agronomie ibyo bintu muri agronomie nyirangije ntabyo nari nzi pe ibyo ngibyo ntabyo wari biziye nari nzi amasiyansi asanzwe watubura umusaruro w'ibikomoka ku matungo ariko nabyo icyo byamfashe muri agronomie nuko nzi ko biologiquement naho dutaniye n'abari abantu uretse pigmentation naho dutaniye n'abazungu noneho nkabona barangije abazungu benshi muri agronomie nijwe n'abafaransa benshi nkabona harimo n'abatari nkabona narabonye n'abatazi ubwenge n'abatari kompeta narabonye nabo turusha twese noneho waruvuze uti ibyo wize ahubwo ibyo ntize nibyo byatumye mbamenya kuko ibyo bakwigisha ni ibintu bituma utabamenya nkuko nk'ibi ujya unganiriza tuvuga ni ibintu mutaziga mu ishuri n'umunsi n'umwe udakoze amarusheresha ibintu batwigisha usanga byose baragiye batubeshya batwigisha histoire ipfuye itari yo tumenya yuko ari abantu bahambaye naraguhaye ama example y'ukuntu bagiye batubwira ngo Conference de Berlin yagabanije Afrika hari ukuntu bagenda bikura amakosa bakakubwira yuko tuvuze nk'ibintu by'ubucakara babwira ngo birabona bagurishaga abandi birabura donc bo sibo bashaka kudedouana conscience yabo utikure amarusherishe nk'ubu muri icyo gitabo nariko ndasoma ubonye ibintu bakoze muri Cameroon abafaransa ibintu bakoze muri Cameroon ntibashaka ko ari n'umuntu bimenya tugira imana twebwe ko abaho rivalite nabo bagasubiranamo kubera Afrika bayirwanira nk'ubwo Cameroon ibihugu bitatu byareye kolonije abafaransa no icyo gihe muri France Afrique ishaka independence n'abafaransa bisha abantu benshi cyane muri Cameroon benshi cyane nushaka nzagutiza igitabo rero abongereza no bakoze iriya raporo abafaransa ntibashaka kubinasohoka none wowe uri umusherisheri uraprofita ugasoma ibyo abanzi babo enfin sinavuga ko ari abanzi ni rivalite entre frères banditse batwigisha kwitirira yamaze abayahudi sibyo bakubwira miliyoni 6 abandi bavuga miliyoni 5 ntibigeze bavuga ko harimo abirabura muri abantu bita miliyoni 6 z'abayahudi wasanga ari nkeya cyane ntibabwiye ko harimo abatsigane ntibabwiye ko harimo abatemwe de Jehova ntibabwiye ko harimo homosexuel ntibabwiye ko harimo les handicapés mentaux et physiques bose bavuga ngo ni abayahudi ngo miliyoni 6 z'abayahudi zari kuva hehe ariko ntibigeze bakubwira ko Leopold yishe miliyoni 10 muri Congo ntabyo bigeze bakubwira kuko yishe abirabura nyavuga iriya ntambara mu isi yose babwira ko yatangiye muri 39 siko babwira igarangira muri 55 kandi muri 35 Mussolini yari ateye Ethiopia yica abantu muri Ethiopia aba-Ethiopia batari bake kuri Haile Selassie intambara yakomereje aho ngaho ariko bakubwira ko yatangiye muri 39 kandi bakayita mondial ikimbazo cy'abanyafrika mukayita mondial namwe ni ukuvuga yuko igihugu cyo muri Afrika ni kimwe monde yabo mondial mwaretse ikabi yabo ibihanyukute ahubwo nge ntabwo nyabisobanukirwa mperutse kujya mu karere ka banyereka ngo hari ibisigisigi by'abantu byahabereye intambara y'isi yose nkibaza ariko ko tuzi intambara ku bami bagiye bategeka u Rwanda mu bihe bitandukanye intambara y'isi yose abanyarwanda bari ubwo bayirwaniye mu Rwanda gute byari byagenze gute nkumva ntabwo ndi kubisobanukirwa ariko bakubwira ati hari ibisigisigi by'abantu bayirwanye ibyo bintu gute bayirwanye intambara y'isi yose yego ngo ufite ngo ni igihe n'abanyarwanda barekirise babaye rekirite n'abadage kugira ngo barwanye ababirigi no ababirigi barwanye abadage mu ntambara ya mbere yego ukibaza se niba ari ububirigi n'ubudage ibyabo bagiranyemo izo conflit biba u Rwanda rujemo gute ubundi ntabwo byagombye kuba kuko nta nubwo ububirigi bwagiranye ibibazo n'ubudage yari coalition iriya ntambara ya mbere ububirigi bwari netre ntibwanarwanaga buriya bwari netre kuko ububirigi se bwamaze imyaka ingahe bubayeho
cyane se bwari bwabeho ahubwo ariko ni y'Abahorande n'Ubufaransa bwarabukolonije kiriya gihe Ububiligi ntibwari bwabeho mu ntambara ya mbere donc bwari netre. Ariko rero hari ikintu utanibaza ku kintu bitabukoloniza. Ububiligi bwarakolonijwe, Amerika yarakolonijwe, yabaye colonie anglaise, Inde yarakolonijwe, Brazil uko byakolonijwe k'ibisigisigi by'ubukoloni bitakiri nk'uko twebwe bimeze muri Afurika. Ugize neza kumbaza icyo kibazo, ugize neza pe. Icyo kibazo abantu benshi ntibakibaza kuko igituma muze kugize neza ko hari uwambwiye ngo se ngo Afurika ngo ifite ibibazo ngo nibyitera ngo kuko n'ibindi bihugu byarakolonijwe biva mu bukoloni. Mubwire igituma ibyo bihugu byarakolonijwe na Inde yarakolonijwe, Brazil yarakolonijwe, byarakolonijwe biperida ekonomi yabyo kuko abakoloni bashakaga ekonomi y'ibyo bihugu. Munazi ko ama-industrie y'Ubuhinde Abongereza bayashenye bakubaka yayo. Brazil irakolonizwa, Amerika irakolonizwa, hagenda ekonomi gusa. Afurika yakolonijwe mu buryo bwihariye. Afurika no seulement batwaye ekonomi, batwaye n'umuco wabo. Donc Afrika yataye ekonomi itanu umuco. Ekonomi iri facilement récupérable ariko umuco ntabwo biri facile ku récupérer. Nicyo kibazo narabwiye ushize, utaye umuco atora ico. Afrika yatoye ico kugira ngo récupérer biragoye kuko birasaba byakugora kugira ngo ukure Afrika mu muco yahawe n'abazungu ku ngufu bikaza kugeraho bikamenyera. Par exemple Afrika niyo ifite amadini menshi, amadini atarayayo. Niba umunyafrika yumva ko hano atari iwabo n'umugenzi ujya mu ijuru, Afrika ntakeneye aho ari ntakeneye kuhatunganya kuko ahari akanya gatoya aho azaba ubuzima bwe bwose ni mu ijuru. Afrika aho uri nta gaciro ugomba kubaha, agaciro ugaha aho uzajya nyuma y'ubuzima. Noneho ikibabaza nuko ababikubwira baratunganya iwabo, ahubwo bafate n'ibyawe bajye kubitunganyisha iwabo, bagira ubuzima bwiza aho bari, ariko wowe bakwereka yuko reka kwiruta umwanya ahangaha uri umushyitsi. Yes. Hari nabo bigisha mu ayo madini uri kuvuga yuko uri umushyitsi, ubukire no gukira bizakubuza kujya mu ijuru. Uri umushyitsi. Yerusalemu nshya iri mu ijuru. Yego. Ibyo rero kubyo mbikubwiye kugira ngo uko mbibona wese nzi ko ari kwibona, kugira ngo abanyafrika bibavemo biragoye. Igituma bigoye nuko batabibona. Nk'ubu Vatican, ubukungu Vatican ifite yatunga Afrika imyaka 500 ibugurishije. Kandi ubukungu Vatican ufite murabizi byose nibyo muri mercantilisme, na mabuye bakuraga muri Afrika kuva niwe yatangije ubucakara. Ubucakara bwabaye déclenché, ngira ngo murabizi. Umuntu wadéclenché ubucakara officiellement Papa Nicolas V. Mubwire itariki. Le 8 janvier 1454. Itariki 8 z'ukwa mbere mu 1454 niwe yandikiye Alfonso umwami wa Portugal amubwira ati mugende mufate Afrika, mufate ibyo batunze, mufate ibyo ku butaka no munsi y'ubutaka, nabo mubafate mubagire abacakara ubuziraherezo. Ati uko ce sont les ennemis de Christ. Donc nta kindi bashakaga. Babonye muri Afrika hari amazahabu, hari iki, babijyana barunda Vatican. Ubu umunyafrika usanga mufite leta zibiri. Ufite leta igutunze, ukagira na leta utunze. Urabyumva? Ufite leta utunze, ufite leta ya Vatican ikuyobora, utunze, utura buri munsi. Ukagira na leta yawe igutunze, rimwe na rimwe udaha agaciro par rapport ya leta utunze. Yes. Abantu benshi gutanga imisoro biragorana kuruta gutanga icyacu n'amaturo cyane. Akabashobora no gufata ideni kugira ngo atange icyacu n'amaturo,
ariko kwishyura umusoro uzubaka umuhanda bikaba ikibazo, ahubwo akawutanga rimwe na rimwe akanawiba cyangwa akawutanga atanishimye, ariko amaturo atanga yishimye cyane. Ndabizi abanyamadini baraza kunuka. Hanyuma hari umuco cyangwa se sinzi uburyo ndi bubyite, ariko wenda n'ibisobanuro byumva. Hari uburyo, hari ibintu bavuze by'uko abenshi muri twe tutarabirabura cyangwa se tutari abanyafurika, bihita bituma ntekereza akantu kuko ahantu bari kubona Dr. Rusa uko asa arirabura, ariko ubu ngubu ngo yiboneye miliyoni 60 ahantu, yavuga ati nsigaye ndi umuzungu. Nsigaye ndi umuzungu, hari n'umuhanzi wabiriye ati nsigaye nitwa Pato, nsigaye ndi umuzungu. Urubundi rwahindutse, ariko kugira ngo umuntu ukomeye asigaye ari umuzungu ko yabonye amafaranga. Tukagira gahunda dupanga, nazubahiriza ntigewe nkora nk'abazungu, nubahiriza igihe nkora nk'abazungu. Ibyo bintu byaje gute? Kuki biducengeramo kumva yuko icyiza ari icy'abazungu? Si byose nakubwiye. Abazungu bakurimye ukuntu wumva ko utari wewe, utashobora kubaho batariho. Ni cya kintu yakubwiye, ni ya ndwara, c'est une maladie psychiatrique, ni syndrome de maladie, ni syndrome post-traumatique. Ibyo rero ikibazo uko bivuze ni uko bivuga we ntazi yuko mu by'ukuri arwaye. Aravuga ati nsigaye nkora nk'abazungu, akumva biramushimije kuko yabaye nk'umuzungu, akumva ko umuzungu nibwo umuntu bwonyine. Nicyo nakubwiye ko ari ikibazo kugira ngo bavemo igihe batarabimenya. Nk'ubwo kunahoze tuganira kare, hari ibintu abazungu batwereka yuko bigomba kubaho ari amakosa y'iwacu, kandi ibyo twebwe mu by'ukuri tutari tubikeneye. Hari ibintu byinshi twe Afurika itari ikeneye, abazungu bo bari babikeneye, bakumva ko n'ubutabikora ugomba gukora nkabo, urakora nk'umuntu mutari muri meme condition. Kubera iki? Ntabwo kubayeho ariko ngomba kubaho, kandi nta kibazo, ntabwo ntacyo byabitwaye. Ariko ikibazo ni ukutimenya, ngashaka kubaho kubayeho kandi turi muri meme condition, n'ubwo ubuzima bwawe simbukeneye ibyo uri kuravuga. Ibyo urabibona, abantu ntabwo abanyafurika bari bakeneye urumogi, ntibari bakeneye homosexualité, nabyo ni ibintu batari bakeneye, ariko kubera kwigana abazungu ibyo bakora, kuko wabafasheho modele. Umuzungu akweretse ko ari we muntu muzima, ugomba kumufataho modele. Bidakenewe ni ukuvuga ko wowe ntukiri wa wundi. Umunyafurika ntakiri umunyafurika, afite undi muntu yigiraho kumera nkawe, kandi uwo muntu washatse kuba modele we ntashaka kuba nkawe 100%, ashaka kuba uko uba uko ashaka. Nicyo kibazo rero.